turabasuhuje turi smart e-learning tv rwanda dufite intego yo guhindura amasomo y'umenyingiro yigishwa muri theory na pratique tukahindura mu buryo bw'amashusho na video ku buryo byafasha umuntu usanzwe yiga ubwo bumenyingiro kwigira kuri ama video bikamworohera cyangwa n'undi muntu wese ukeneye gukora umwuga runaka ashobora gukurikirana video twakoze akaba ashobora kubona ubumenyingiro buhagije bumufasha gukora neza no guhingana n'abandi ku isoko ry'umurimo hari mu Rwanda muri Afrika y'Uburasirazuba muri Afrika muri rusange ndetse no ku isi hose mudukurikire kuko dufite ibiganiro byiza kandi bigezweho bijyanye n'ikoranabuhanga rigezweho kuri iyi si uyu munsi twasuye mu karere ka Gakenke mu by'umwihariko ku murenge wa Nemba aho tugiye kwiga uburyo aborozi bafashwa bashyikirwa na leta mu bworozi bwabo by'umwihariko mu aborozi worora inka uburyo leta bafasha gutera intanga inka zabo kugira ngo babyaze inka nziza zifite ubwoko bwiza zitanga umusaruro zifite umukamo zitanga amafaranga ku buryo bugezweho rwose umunyarwanda agatezwa imbere no muri bwa bworozi bwe hamwe na nkunganire leta itanga mudukurikire tujyanemo tujyaneyo murebe uko bikorwa nuko bigezweho kugira ngo rero mubikurikire neza turabasaba gukanda subscribe share and comment kugira ngo mujye mubona ibiganiro byose tubagezaho dukurikirane tujyane mbere na mbere mwambonye ko nari ndimo ndavanga amazi gutaya amazi muyavanga veterinary nuko ngo duteke umworozi hari yaba yashuhije akarenza kuri rwa rugero twashakaga mbese temperature akayizamura hejuru cyane murazi ko navuze ko yo dukonjesha amazi tuyashyira kuri temperature hagati ya 35 na 40 rero umworozi ashora kuyakonjesha akageza munsi ya 35 cyangwa se akarenza hejuru ya 40 ushora kubibwira umworozi cyangwa se n'undi muntu uko twumva akabagira ngo ni ya thermometer yo kwa muganga murakoze mwakomeza mugaragaza uko iki gikorwa gitegurwa kugeza kirangiye kugira ngo dutere intanga izi nka dufite hano zarinze murakoze yurangije gukonjesha amazi uhita ushira ufata intanga ukayishyira muri ya mazi uyikuye muri kaka biosta ziba ziri muri azote murabibona inazote niyo ituma zitangirika zidapfa noneho warangiza uragafata na gapesi ufatamo agapesi kamwe warangiza ukagira kugira ngo nyine zimere umere nk'uzikanguraho gakeye ubu tumeze nk'uturi kugufata mbese ntabwo uhita winjira kwa habameze nk'abafunze gake kugenda ushakisha gahoro gahoro kugira ngo umurebe ko wagera muri nyabyenyirizina nitwa twibanire Merekiade tukaba dusuye veterinary witwa Antoine Twizera Imana turashaka ko veterinary wadusobanurira impamvu mutera intanga inka ni byiza byo gutera intanga inka aho kugira ngo muyibangurize mwifashishije ibimasa turagira ngo mudufashe gusobanura iyi ngingo kugira ngo aborozi bo mu Rwanda basobanukirwe ibyiza byo kujya bateza intanga inka zabo mu gihe bakeneye ko zororoka turabasaba ko mwatangira mwibwira abadukurikiye mukababwira aho muherereye ibyo mukora mu mwuga wanyu wa buri munsi ndetse mukabereka n'uburyo bikorwa murakoze bwana Twizera Imana umwanya n'uwanyu murakoze nkuko babivuze amazina yanjye ni Antoine Twizera Imana nkabanuye mu mudugudu wa Kamatete akagari ka Gisozi umurenge wa Nemba akarere ka Gakenke mu byukuri nkuko abivuze igikorwa kijyanye no gutera intanga mu nka mbere na mbere turabanza duhere ku byiza byo gutera intanga ibyiza byo gutera intanga iyo uteye intanga uba wirinze indwara bita amakore hariyo bita mu cyongereza brucellosis impamvu bavuga ko umuntu aba yirinze brucellosis ni ya ndwara bita amakore ituma
ubanguye inka yarandiye ngwara uyijyana ku urayibanguriza yagera mu mezi runaka ikaramburura yagera mu mezi nikaramburura yagera ku mezi atatu karamburura mbese nago igera ku mezi 9 nko kwizindi zisanzwe zibyara zigera ku mezi 9 zikabyara mbese ubwo muri make igera icyo bita abortion cyangwa se kuramburura ikindi cyakabiri yuteze intanga kwa kundi mbese birinda transmission y'indwara y'uruherekane rw'indwara yanga ije ku yanga ifite uburwayi bwayo uteye intanga irabugumana ntabwo igenda ikwirakwiza kuzindi gutera intanga ikindi kiza cyabyo bituma umworozi niba afite inka y'inyarwanda akayiteza intanga bizamura ubwiza bwa yanka mbese bizamura amaraso ugasanga umworozi cyakifuza yari afite agendere niba ashaka kwifuza inka itanga amata kwa kundi agenda ateza intanga agenda agera kuri cyakifuzo cye akabona inka nziza itanga umukamo bwana veterinary iyo nka umworozi abashobora kubona mu gihe yateje intanga yaba ariyo yitwa hybrid hybrid bishatse kuvuga ko ni ya nka yabonetse hahujwe amaraso y'inka twite inzungu hanyuma igahura n'inyarwanda cyangwa sigahura n'indi y'ikimanyi ikimanyi ishobora guhura n'inka yaturutse ku nzungu n'inyarwanda icyo gihe nibyo mutubwira ko biba biri kongera amaraso y'inka yavutse bikongera ubwiza bw'inka yazavuka mu gihe umworozi yabangurije ku ntanga mwakomeza mudusobanurira uko gutera intanga bikorwa ese ni ibihe bikoresho bikenerwa mu gutera intanga murakoze ibikoresho bikenerwa mu gutera intanga mbere na mbere ugomba kuba ufite inka inka irahari ikindi cya kabiri ugomba kuba ufite amazi ashuhije yakazu yaza ari kuri temperature ya 35 kugeza kuri temperature ya 40 ikindi cya gatatu ugomba kuba ufite teremusi ariyo iyi ngiyi ibifitemo agasa k'agashinge kagenda kituruna kagenda kituruna kakakwereka aho urushinge rugeze niba ushaka kugera kuri 35, 36, 40 karabikwereka kakabigaragaza dana veterineri watwereka neza uko urwo rushinge rugaragaza igipimo cy'ubushuhe cy'amazi akoreshwa mu gutera intanga ni ukuvuga ngo iyo nawe iyo utarashyiramo utarakongesha utarashuhije amazi kaba kari agashinge kari hano muri zero uvuga ngo uko bwa bushuhe bugenda bwiyongera karazamuka kajya kuri 3, 5 kangahe gutyo jiska kuri 40, 43 gutyo uvuga ngo ubundi ukongesha ushuhije kuri hagati ya 35 kugeza kuri 40 noneho ikindi iyo urangije gushuhisha amazi uhita urongera ufite kristori hano ariyo igufasha gutera intanga ikindi uba ufite umukasi wo gukatisha ikindi ukaba ufite n'intanga hano ziba ziri mu kantu twita biosta ariyo teremusi mbese idufasha kubika za ntanga kugira ngo zitaza gupfa noneho wambaza uti si impamvu wenda zidapfa gute harimo azote imyuka izirinda izikonserva kugira ngo zihora mbese ziri mu bukonje kugira ngo nitwazajya ariyo mpamvu y'amazi tuba twashuhije kuko hano ziba ziri mu bukonje tukazishyira muri ya mazi twashuhije kugira ngo tuzagative tumere nk'abazikangura kugira ngo nizigera muri yanka zimere nk'izivuye mu kimasa ako kanya ndakeka igikoryo cyo gutera intanga ari uko nguko kigenda murakoze bwana veterineri iyo umworozi inka ye yarinze akwiye kubamenyesha ko mukwiye kuza kumuterera intanga hashize igihe kingana iki irinze murakoze ni ukuvuga ngo umworozi akimara kureba kubona ko inka ye yarinze mbere na mbere ahita abwira veterineri noneho yamara kubimubwira veterineri ahita amubaza ngo se yarinze gute wabonye iki ibyo nibyo mwita ibimenyetso ibyo twita ibimenyetso mwabitubwira kugira ngo n'aborozi tujye tumenya ibyo bimenyetso tubahamagare muze kuduterera amatungo intanga murakoze ni ukuvuga ngo iyi nka yarinze mbere na mbere izana umurindo
akaba namurindura kumanuka ku ndya maganga nicyo kimenyeso cy'ambere ariko hari inka zigaragaza umurindo ishora kutagaragaza umurindo ariko igaragaza ibindi bimenyeso iyo ubundi hari inzi itazanye umurindo indya maganga hari ya igangira mbese haragenda hagatukura kamera nka horoshye ikuntu ikamera nka yangeze mu mezi 9 cyamba 8 iri hafi kubyara mbese size yayo iriyongera ikindi cya gatatu nuvuga ngo iyo yarinze uragenda ukayikora mu mugongo kamera nk'uyikora mu kamera nk'uyitsaho gakeya iragenda ikirambura igagarara hamwe mbese muri makeya nta mahani gutera ikindi iyo yarinze iragenda ukabona ikuzururira ikiraro cyamba se nawe wayigera ukabona gushaka kukurira icyo nacyo ni kimenyeso kinkarinze kindi kimenyeso kinkarinze no kuvuga ngo irabira mbese iri mu kiraro kabira budahagarara mbese ukabona mu kiraro nta mahoro ifite kamona mbese yabuza amahoyimo icyo nacyo ni kimenyeso kinkarinze bwana veterinaire hari gihe inka ibitarinze kandi nje nk'umworozi nchaka ko muyirindisha mwayirindisha mute bisaba iki byagenda gute murakoze no kubanga igikorwa kijyanye no kurindisha inka umworozi yifuje kurindisha inka adategereje bya bimenyeso kwebwe icyo tumufasha kubona umusemburo protokoli yose ijyanye no kugira ngo inka irinde mbere na mbere hari inka hari agapira twidushyira mu ndamaganga bita pre-didelita tugashyiramo ku munsi wa mbere noneho hashira iminsi 8 hari undi musemburo bita anzaplaste ubwo ni ku munsi wa 8 ku munsi wa 9 dukuramo ka gapira noneho tugatera n'undi musemburo bita pemuseshe ubwo ni ku munsi wa 9 ku munsi wa 10 turawusimbuka nta kindi kintu dukora turindira ko yankigaragaza ibimenyeso ko yarinze noneho ku munsi wa 11 inka iratangira kugaragaza bya bimenyeso ishora kuzana wa murindo cyamba se nibitazanye wa murindo ugasanga iri kwabira ikindi ugasanga iri kurira ikiraro ikindi mbese ugasanga ikugerurira ikujya ugasanga indamaganga yatukuye wayikora mu mugongo ukabona iri kugirika ikamera mbese nkaho ari kimasibonye murakoze icyo gihe ibimaze kurinda nyuma yuko muyirindesheje yego mukabasha kuba mwayitera intanga yego mwatwereka igikorwa cyo gutera intanga uko mugikora Bwana veterinaire twereke uko mutegura intanga mugiye kuzitera inka murakoze mbere na mbere umuntu ateganya ko twageze ku mworozi inkirahari igikorwa cya mbere umuntu akora abanza yareba ibikoresho byose ko bihari harimo amazi inka irahari pistol irahari nakantu za twita payete dukoresha kugira ngo gakavaringe nuza piste kugira ngo idakomereka ubwo twarangiza tukajya ku ntanga tugafata intanga tukayikura muri biostar mu iteramusi yayo twarangiza tukayishyira muri ya mazi kugira ngo tuyagitive mbese kugira ngo tuyikangure twarangiza noneho tukabona gushyira muri kaka pistole twarangiza tukakavaringa ko kaka payete then tukahita tujya he mu gikorwa cyo gutera intanga tukita tujya kunywa rero murakoze kambereke ukuntu babitegura bitwereke uko bitegurwa mbere na mbere mwambonye ko nari ndimo ndavanga amazi gutya ya mazi muyavanga veterinaire no kuvuga ngo duteke umworozi hari yaba yashuhije akarenza kuri rwa rugero twashakaga mbese temperature akayizamura hejuru cyane murazi ko navuze ko
Yo dukonjesha amazi tuyashyira kuri temperature hagati ya 35 na 40. Rero umworozi ashora kuyakonjesha akageza munsi ya 35 cyangwa sakarenza hejuru ya 40. Niyo mpamvu turegera ayo mazi tukayakugira ngo tugire gute turegere bwa bushuhe kugira ngo intanga zacu zitaza kwangirika zigapfa cyangwa se niba twashaka kuzikangura ntizikanguke. Ariyo mpamvu harimo kano gashinge kakatwereka ntuza ahigeze ubushaho bugeze. Iyo niyo thermometer. Nagari thermometer ariko nagateremusi kubera ko thermometer nabwo washyiramo amazi nagateremusi kari kafite isaha y'urushinge karimo mbese karimo ahantu dushyiramo amazi kubera ko thermometer ntabwo wabona ahantu ushyiramo amazi ushobora kubibwira umworozi cyangwa se n'undi muntu uko twumva akabagira ngo ni ya thermometer yo kwa muganga. Murakoze mwakomeza mugaragaza uko iki gikorwa gitegurwa kugeza kirangiye kugira ngo dutere intanga izi nka dufite hano zarinze. Murakoze yurangije gukonjesha amazi uhita ushira ufata intanga ukayishyira muri ya mazi uyikuye muri ka kabiosta ziba ziri muri azote murabibona. Inazote ni ituma zitangirika zidapfa. None warangiza uragafata na gapesi ufatamo gapesi kamwe warangiza kagira kugira ngo nyine zimere nk'uzikanguraho gakeye kugira ngo nuzishyira no muri ya mazi zimere gute zikanguke. Noneho warangiza ya teremusi ukayifunga. Noneho iyo ushyize muri ya mazi imaramo hagati y'amasegonda 20 na 40. Ubwo warangiza pistori biri hafi aho na payete iri hafi aho warangiza amasegonda yamara gushyira ukazikuramo aribyo ibi ngibi ndi gukora. Warangiza ukongera ukazunguza gutya warangiza ukagahanagura kugira ngo ya mazi zivuyemo ataza kwivangana za ntanga. Warangiza ukagashyiramo hano mwino pistori warangiza ukagakata hano hejuru kugira ngo umenye ngo ese ningeramo ndi gutera intanga ndaba nzingo zagiye. Warangiza ugashyiraho kano muri kubona kameze nk'umuseke ariko nagari umuseke akangaka niko gatuma inka idakomereka kubera ko kano kapistori kaba kari gakozwe mu cyuma. Rero impamvu tugashyiraho no kugira ngo inka idakomereka ugashyiraho gutya warangiza ugasunika ukumva ko kafashe muri pistori. None warangiza ugapushinga cyangwa se ugasunika kugira ngo umenye ngo ningera muri nimingera ku muri nyababyeyi nyirizina ndaba nzi neza ko intangana zisunitse zagezemo. Murakoze. None warangiza gukora ibi ngibi uhita ufataga ari bita mu cyongereza gloves warangiza ukerekeza mu kiraro ukajya kuri yanka kwitera intanga. Murakoze. Murabona ko ngeze kuri yanka murabona bya bimenyetso ko ibigaragaza hano murabona inda y'amaganga ko yabaye nk'ibyimbaho ukuntu kandi ikindi cya kabiri murabona ko iri kwemera ihagaze hamwe kora no kunda y'amaganga ukareba ko ihagara hamwe itagutera amahane kuko itarinze ntabwo ibikwemerera. Ikindi murabona ko yikoze mu mugongo ihagara hamwe kamera nk'igira gute nk'itse umugongo murabibona. Murakoze. Ubwo rero twa tugiye igikorwa nyirizina cyo gutera intanga. Mbere na mbere yo gutera intanga gawo yambara mu kuboko kw'ibumoso noneho akaboko kw'iburyo kariko kaza gufata ya pistole irimo intanga kugira ngo kano kaboko kw'iburyo niko kabasha kano kaboko kw'ibumoso kabasha kumva ngo ese ya pistole igeze hehe ese ngeze ku nkondo y'umura ese nimba ngeze ku nkondo y'umura na ndagera mu noza muri terisi nyirizina bimeze bito nduvuga ngo kano kaboko hejuru kagenda kumviriza uko hasi aho kagereje uko bimeze. None warangiza umaze kumva kugeze muri nyababyeyi urarangiza uhita usunika za ntanga warangiza ukagakuramo bikaba birarangiye. Bwana veterinary, ni iki kikumvisha ko ugeze muri nyababyeyi? Iyo ukoze mu nda y'amaganga ni iki kikwereka ko ugeze muri nyababyeyi kuba utari kuhareba? Murakoze. Nubango kano kaboko kambaye ga kanyura hano mu hano itera amasa ariho twita muri regitumu noneho kaga pistori nkagashyira mu nda y'amaganga ariho hano
inyari hano mu ibyarira kuko aho ibyarira naho inyara bimeze nka biri byegeranye murabibona uvuga ngo hano aga umwanya inyarira mu murabona hano hafi aka ngaka niko kanyura minkari kubibona aka ngaka noneho warangiza ugashye pistol yishyiramo ukayishyiramo kamera nk'ubibereretse kuntu murabona wa murindo kuhisuza mwabibonye ibingi bigaragaza iki inka yarinze noneho iyo ngezemo ndi kwinjira ngenda meze nk'uri gushakisha kamera icyo twita palpation mu cyongereza narangiza iyo ngeze ku nkwando mura ikibimbwira haba hameze nk'ahantu hafunze ahagize mbese bari haba hatandukanye ugeramo kumva ikintu gikomeye ukuntu warangiza abameze nk'akazu nk'akenge gatoya warangiza ubwo ugenda usunika gakeya ya pistori ukagenda noneho iyo ugeze mu gatoya uyise ku nkondo y'umura winjiramo imbere gatoya ukajya wumva utuntu tumeze nk'uturi kugufata mbese ntabwo uhita winjira kwa abameze nk'abafunze gake gake ukagenda ushakisha gahoro gahoro kugira ngo umurebe ko wagera muri nyabye nyirizina kugira ngo umenye ko wageze muri nyabye nyirizina iyo uhise kuri twatu kwatu tumeze nk'udukoterezo cyangwa tuhano uhise kuri ku nkondo y'umura uhitugera muri body ya iterisa cyo bitanya byenyirizina noneho yigezemo umera nk'uwinjiye mu nzu kaga pistol kabita kagenda kamera nk'akirukanka ukumva kugezemo noneho iyo wumvishe kugezemo uhita usunika zantanga warangiza ukagera gute ukagakuramo ari byo muri kubona ndi gukora ubu ngubu nuko wango narangije kugera muri nyababyenyirizina murabona ko ndi gusunika kano gashinge kugira ngo zantanga menye ko zagezemo none narangiza nkagira gute nkagasosoramo igikorwa kikaba kirarangiye noneho iyo umuntu arangije gutera iyo veterinary gutera inanga ahita akora icyo bita yuzuza agaseritifika yuzuza kaba kariho amazina y'umworozi ahatuye akagari umurenge n'akarere byose warangiza ugashyiramo yantanga uyite ese yitwa ngo iki yitwa ngo iki yakomose ku kiye kimasa kugira ngo hatazabaho icyo bita consanguinity ese noneho kugira ngo impamvu babaho iyo record ni ukugira ngo cya kimasa bakuyeho intanga cyangwa se yanka yayikomotseho bagenda bamenya kubitandukanya kugira ngo bitazagera gute yanka yavutseho bashaka kwifataho intanga ikazi gateranye nayo ibiki byinshi gutyo nibyo bintu bashaka kugira ngo bamenye ngo amakuru yose aba ariho murakoze ibyo bidufasha kugira ngo hatazitiranywa ibimasa byavutse hiyo nka cyangwa se byakuweho intanga yego n'inka zavutse zikaba zazongera guhuzwa yego murakoze mwarushaho kandi kudusobanurira uko umuntu yita ku nka nyuma yuko mumaze kuyitera intanga murakoze umworozi ni iki akorera inka yamaze guterwa intanga kugira ngo izabyare inyana cyangwa si izayikomoka izaba ari nziza murakoze mbere na mbere ubundi ntabwo umworozi yita ku nka ifite ibangurijwe gusa mbere na mbere inka zose bagomba kuzifata neza agendeye mbere na mbere akazikorera isuku kuko inka igomba kuba ahantu hari isuku yogeje iri ahantu hasasiye cyangwa se niba hatanasasiye harimo isima hagakoropwa kugira ngo igere rya suku bwana veterineri urabona ko iyi nka tumaze kuyitera intanga turagira ngo turuze muri iki kiraro hanyuma dutere n'indi ya kabiri kuko zose zarinze kandi mukaba mugomba gusohoka muri kutubwira uko umuntu ayitaho nyuma y'uko imaje guterwa intanga ndashaka kuvuga ni iki none hanayiha cyangwa se uyu mworozi yayiha kugira ngo ibashe iyi ntanga muyiteye mwizere ko irabasha gufata murakoze mbere na mbere igomba kugira isuku noneho nyuma y'iyo suku igomba kubona ibyatsi bihagije nyuma y'ibyo byatsi bihagije ugomba kwishakira umunyu atari wa wundi w'igikuku uri bateka mu rugo ahubwo ugashaka wa munyu bita brokash cyangwa mineral brok
kukuriya urimo urimo ama vitamini urimo intunga mubiri nyinshi kuko niyo yifite amezi ya ama vitamini age nyina ifashe agera no kuri ya nyana yimwe kazagera gute kazongera numukamo murakoze izi ntanga muyiteye zirahita zahise zigera muri nyababyeyi cyangwa hari iminsi birafata kugira ngo zibe zimaze kugeramo yanka yimye murakoze zahise zigera nkimara kugeramo Veterine nyuma yo gutegura inanga tugiye gutera inka ya kabiri turagira ngo tugende nayo tuyitere urabona ko yarinze ndeya maganga yabyimbye yoroshye urabona ko ndi no kuyikora ku nda y'amaganga ikabyemera ubundi mandi njizamo pistole nashyize mu intanga ubu ngeze ku nkanda y'umura ndahise ndagiye kuko hari igihe ugera mugasanga Nkunda y'umura n'urwita wihuta ariko nyababyeyi nyigezemo neza ubwo igikorwa cyo gutera intanga ingiye nkaba ndayirangije nkaba ndazisunise zirarangiye samura kose veterineri iyi nka tumaje gutera intanga urabona ko birarangiye turagira ngo dusohoke mu kiraro nkuko mubibona hano tumaze gutera intanga inka turagira ngo veterineri atubwire igihe umworozi yamenyera ko inka yatewe intanga yafashe cyangwa sitafashe murakoze nkuko abimbajije nyuma yo guterwa intanga umuntu nyuma y'iminsi 18 kugeza ku minsi 21 kumwe itarabyaraho ikiri inyana wari iminsi 18 warangiza wajya ku munsi wa 18 ugatangira ukayikontorora ureba bya bimenyetso nababwiye wa utabibona ku munsi wa 19 naho ukayikontorora kubera ko ari inka irinda ku munsi wa 18 indi karinda ku munsi wa 19 indi karinda ku munsi wa 20 cyamba sindi karinda ku munsi wa 21 ubwo ndimo ndababwira ku nyana inyana uyu kontoro uhere ku munsi wa 18 itewe intanga kugeza ku minsi 21 noneho iyabyayeho uyu kontoro uhere ku munsi wa 18 ukageza ku minsi 22 rwa ku munsi wa 22 iyo igeze ku munsi wa 22 itaragira ikindi kimenyetso igaragaza icyo gihe iba yafashe naho itafashe hagati y'iminsi 18 na 22 ubwo ni iminsi 4 irongera kagira ibimenyetso muri bya bindi nababwiye yagaragaza noneho ikiri inyana uhera kuri wa munsi wa 18 kugeza ku minsi 21 ruvuga ngo
iyo itafashe irongera kagaragaza mibimenyetso bya binini nababwiye nayo itabigaragaje ubwo uvuga ko iba yafashe murakoze iyi nka yamaze gufata umworozi iminsi 22 ku nka yabyaye cyangwa 21 ku nyana itarabyara abasabwa kugira ngo ayihe iki kiyifasha kubaho mu gihe hatse muri ya mezi 9 murakoze nkuko muzi ko inka ihatse ifite amezi murazi ko ibyo nyina iri ye ifashe ni nabyo bitungana na wa mwana uri munda rero ya nyana bisaba ngo rero ibone ubwatsi buhagije ibone isuku ibonemo tuno twasi tw'uturegime ibone na wa munyu uzayongerera imbaraga uzangira amakalisiyumu amavitamine none warangiza ukajya uyigaburira nimba nda ari mu gitosta mbese cyagiye wayimenyereje kwigaburiraho akabiryo cyo gihe uyigaburiraho ikindi ukajya uyiha n'amazi noneho akarushaho kuri ya amazi waba ufite na kaburanda bino bisigazwa biva ku bigori nabyo ukayishyiriramo kugira ngo ize kubona za ntungamubiri na ya nyana iri mu nda ize kugerwaho yitabweho neza kugira ngo na ya mata nimara kubyara na ya mata tunga inyana azaboneke murakoze muri iyi gahunda yo gutera intanga leta ni gahunda yashizemo imbaraga ibikangurira aborozi kugira ngo bajye bateza intanga ho kubanguriza kubimasa haba harimo nkunganire ya leta ifasha umworozi mu biciro byo kwishyura iyi ntanga mwatubwira uko bimeze hanyuma mukatubwira n'igiciro cy'intanga umworozi yishyura yo mumaze kumuterera inka murakoze kubijyanye n'intanga leta ishyiramo nkunganire uvuga ngo intanga igura umworozi kuyimuterera ni 5,000 ntati kirimo ariko leta yo ikayigurisha ku mafaranga 500 igiciro cy'intanga bivuze ko cyakabaye 5,000 ariko kubera nkunganire ya leta umworozi yishyura 500 hanyuma agahita icyo mu veterinary mwadusobanurira neza kugira ngo tubyumve murakoze intanga leta igurisha amafaranga 500 rwango mbese umworozi icyakora nyuma y'amafaranga 500 yishyura wa mu veterinary kuyitera amwishura 5,000 yo gutera intanga ubwo rwango harimo ubwo wakoramo na 500 leta iba yaratanze ubwo twavuga ko abari 4,500 umworozi aba yishyuye kuko leta baramwishura amafaranga 500 noneho ikindi kiyongeraho nk'umworozi atuye kure umworozi arenzaho na yatike kugira ngo mu veterinari abashe kumugeraho mubona ubwitabire bw'aborozi mu guteza intanga buri ku kigero kingana gite muri aka gace mukoreramo murakoze muri kano gace dukoreramo aborozi barabyitabira cyane nta muntu ukijyana ukijyana inka ye ku kimasa kubera ko twabashe kubasobanurira bya bintu bituma inka zirwara uburwayi zikagenda zihererekana rero bakimara kubyumva bumvise ko gutera intanga ari igikorwa cyiza baratugana tukajya tubaterera intanga mbese pourcentage ni nka 95% murakoze icyo gipimo ni cyiza muri aka gace muherereyemo hari ubwitabire ku borozi mu guteza intanga ese abo bake basigaye ni mubaha ubukangurambaga gute kugira ngo nabo bajye bitabira guteza intanga murakoze ubukangurambaga tubaha tubabwira ibyiza byo guteza intanga ikindi ba bantu bazijyana ku bimasa nabo tukabahana tukabaca amande 5,000 kugira ngo batazongera gusubiza ku bimasa murakoze iyo mubahannye ababa barenze kuri ayo mabwiriza ese mubona abandi babyigiraho bigatuma barushaho kuzamura ubwitabire bwo guteza intanga inka zabo barabyumva cyane kubera ko yarebye ya nyana yavutsemo akareba na yindi yavutse ku kimasa aho harimo itandukanirizo iyo tugeze ku musaruro
uva mu guteza intanga inka zavutse ku bimasa mwamaze kutubwira ibibi byo kubanguriza ku bimasa mutubwira n'ibyiza byo guteza intanga biratandukanye inyana yavutse ku ntanga iba ari nziza yugereranyije n'iyavutse ku kimasa ese muri aka gace muherereyemo mubona nk'inka yavutse ku ntanga ni yamara igihe kingana iki kugira ngo umworozi abashe kuba yayijyana ku isoko bitewe n'uko ibari nziza ibyo biradufasha kumenya urwunguko rw'umworozi w'inka mu gihe yabangurije inka ye ayiteje intanga murakoze nkuko bivuze inka yabangurijwe ku inyana yavutse ku ntanga ni yavutse ku kimasa kubera ko harimo bwa bunyarwanda bwinshi kuri yandi yavutse ku kimasa none ya idea yatewe kunanga kubera ko barakwe ku kimasa runaka cya gifite amaraso runaka cyavutse nacyo kunanga harimo amaraso menshi y'ubuzungu none no gukura naho ikura vuba vuba mbese igakora cyane ugeranije na idea ku kimasa byafata igihe kingana iki kugira ngo umworozi amenye umusaruro inka ye yakura mu gihe kingana iki yavutse ku ntanga ugereranyije n'iyavutse ku kimasa mugezo sezitaweho neza murakoze nadukorera icyo kigereranya murakoze kubera ko yandi yavutse ku kimasa ikura yironderereje ikura nabi nabi gakegeke ariko yandi yavutse ku ntanga kuko ikurana umuvuduko igakora vuba vuba yemwe mbese iyo yavutse ku ntanga no ku mezi ku mwaka se cyane no ku mezi 9 gusubiza hejuru iratangira ikarinda ko bayitera n'intanga ariko yandi yavutse ku kimasa na kimenyetso na kimwe baragaragaza ishobora kwimira ku mwaka n'igice cyamba ku myaka 2 murakoze hagati aho mwadufasha kugira inama aborozi muri rusange zuko bakwiye kujya babyitwaramo n'uburyo bagomba kwitabira iki gikorwa cyo guteza intanga inka zabo murakoze nama nagira aborozi nuko buri muntu wese ufite inka igaragaje ibimenyetso yarinze agomba guhamagara veterinary umwegereye akayitera intanga kubera ko twa iyo ijanye ku kimasa cya kimasa hari uburwayi kiba gifite kikabwanduza indi ujyanye yari nzima urumva umworozi abahombye ya nka agahomba na ya mata y'inka agahomba na ya nka yari zahavuka ibyo bifasha aborozi kuba bagomba kwitabira guteza intanga aho kugira ngo babangurize ku bimasa iyo binyuze no mu bukangurambaga bwa leta binyuze ku bakozi babifite mu nshingano baba bari ku mirenge hagenda habaho amahugurwa y'aborozi ndetse no kwita ku n'uburyo bufasha aborozi kwitabira guteza intanga za nka zabo ibyo nkamwe nk'aba veterinary mwamusabwa kugira ngo mwongere ubugenzuzi muri cya gikorwa cy'ubwitabire bw'abahinzi bw'aborozi ndetse munabafasha guhinga ubwatsi bwungane bwongera umukamo n'umusaruro kunka hari ibiti bivangwa n'imyaka bigaburirwa amatungo urugero tuvugamo nka za kariandra na za resena ibyo biti aborozi bagomba kuba babifite kugira ngo bijye babihaza nka zabo ari izavutse kuri bya bimasa ndetse n'izazibyaye byongera umukamo byongera n'igikuriro kuri za nyana ibyo byose ni bimwe mu bintu aborozi bakangurirwa bikabafasha kugira ngo babone umusaruro mwinshi mu bworozi bw'inka kandi babone n'urwunguko ahangaha muri aka gace duherereyemo ibyo biti bikunda kuhaboneka ndetse na leta igakangurira abahinzi kujya bitabira kugura ingemwe za bya biti bakazitera ku miringoti ndetse no ku nkengero ku mbago z'imirima yabo no ku matarasi hari bamwe na bamwe bitewe n'agace baherereyemo hacu wa matarasi bakateraho bya biti bizaje bifata ubutaka bikanabaha n'ubwatsi bw'amatungo yabo ibyo byose
ni bimwe mu bituma umworozi abasha kunguka. Yamara kunguka bikamutera kwita ku nka ze neza ndetse no gukangurira abandi kuba bakitabira ubworozi bw'inka. Ndatekereza iyo dukoze icyo cyegeranyo kijyaniranye n'ubwitabire kigenda kiyongera buri gihe y'umuntu abirebesha n'amaso, kuko nko mu myaka ibiri cyangwa itatu ishize uburyo mwajyaga muhamagarwa n'aborozi ngo mubaterere intanga butandukanye n'ubwo uyu munsi bari kubahamagaramo. Barabyitabiriye cyane kuko babonye umusaruro wabivuyemo nyuma yo guhuza ingamba zose tuganiriye hano, kwita ku nka no kugira ngo babone urwunguko mu bworozi bwabo, ariko binyuze mu kuba bafite icyororo cyiza. Barateje intanga bakabona inka zakomotse ku bimasa bikura vuba bifite ya maraso aza kuvangwa n'ay'inyarwanda bikabyara za hybride arizo nziza zitwa inzungu. Aborozi bakunda kubyita inka z'inzungu. Murakoze kuri ayo makuru mubashije gusangiza aborozi, ndetse n'iki cyigisho cy'uburyo intanga ziterwa ku nka n'ibyiza byo guteza intanga. Abaje bakenera gukora iki gikorwa baje baduhamagara tugabahuza na veterinary Antoine, hanyuma akabasha kubafasha cyane cyane ko mu bunyamwuga bw'akarakazi akora buri munsi. Kabaha n'inama z'uko baje bita ku matungo yabo abifatanyije na veterinary ubishinzwe mu murenge umworozi aherereyemo. Ibingibi tuzaja tubigeraho aho bazaja babasha kuba bahamagara kuri nimero 0782994327. Nawe wabaha nimero yawe kugira ngo mu gihe baba batubuze bajye baguhamagara, kimwe nuko nabandi baje bakenera inka nziza zavutse ku ntanga baje baduhamagara cyangwa bakaguhamagara ukabahuza n'aba borozi uba waratereye intanga bakabasha kubona icyororo cy'inka nziza. Nimero yanjye ni 0783934492. Murakoze ku kiganiro. Murabibonye rero uko byari bimeze kuri tere abo twabanye mu kiraro, uburyo twabonye uburyo batera intanga, twabonye uburyo veterinary abikora neza. Mwabonye ko ari ibintu byiza, u Rwanda rumaze gutera imbere, aborozi bamaze gusobanuka, aho bamaze kumenya gahunda ya leta neza, aho umworozi afashwa na leta kuri nkunganire akabona intanga inka ze zigaterwa intanga bikagenda neza kandi umusaruro ukaboneka. Rero turabashimiye ko mwadukurikiranye, naho ubutaha tubararikiye gukurikirana ikiganiro gikurikiraho aho tuzareba neza uko veterineri ashobora kubyaza inka nkuko babyaza umuntu bakoresha uburyo bwa cesarienne cyangwa kuyibaga mu gihe byagoranye. Tubararikiye kuzakurikirana icyo kiganiro. Murakoze.